reka ntungire nkushimire nkwifuriza kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe aho uri hagiye hatandukanye icyatumye abasirikare barindwi babarizwa mu mutwe urinda perezida gusekedi bakatirwa ubwo gupfa cyamenyekanye byose ni itegeko ryaturutse ikinja sa ndetse biravugwa yuko hashobora no gukurikiraho kubamanika bakicirwa mu ruhame niyihe mpamvu ese ni izihe nkurikizi zishobora kuzakurikira iyi mpamvu byose ni ugutsindwa na emuventuwa byose ni ipfunwe yo gutsindwa na emuventura ni ik'imwaro ndetse twanabyita komplekisi di imferiyorite yo gutsindwa na emuventura bihoraho byose byari itegeko rya generale kiwewe kiwewe niwe mubi hamwe na kesekade ari kumarisha abaturage ba repubulika ya demokarasi ya kongo intambara z'amafuti abasirikare ba repubulika ya demokarasi ya kongo cyangwa bararenganye byatangiye gute umwe mu basirikare ba repubulika ya demokarasi ya kongo utashatse ko amazina ye atangazwa yavuze ko aba basirikare bahawe igihano cy'urupfu hagamijwe gutanga urugero no gukanga abandi basirikare nkabo bari guhunga intambara bahanganye na emu ventura uyu watanze amakuru akomeza avuga ko ubwo aba basirikare bari bakimara gutabwa muri yombi hari amabwiriza yavuye ikinja saa muri eta majoro ya faradese asaba ko aba basirikare bagomba guhita baburanishwa byihuse ndetse bagahabwa igihano cy'urupfu iyi ngo niyo mpamvu yatumye aba basirikare bafatwa ku wa kane ariko nyuma y'iminsi ibiri gusa urubanza rwabo rugahita rutangira ndetse bagahita banakatirwa akaba ari nayo mpamvu urubanza rwabo rwabereye mu ruhame imbere y'abaturage kandi nta cyaha yakoreye umuturage usibye kuba yarakunze urugamba ubundi nkibi bikorwa igihe umusirikare yishe cyangwa se yakoreye urugomo umuturage etamajoro ya faridese iri kinshasa ngo yafashe uyu mwanzuro kugira ngo abandi basirikare bari mu rugamba na emuventuruwa barebereho bitewe n'uko benshi muri bo bakunze gutoroka imirwano bagakwira imishwaro ibyo bigatuma faridese ikomeza kuba insina ngufi imbere ya emuventuruwa ikomeje kwigarurira ibice byinshi muri teritora ya rucurunamashyisi ho mu ntara Kivu y'amajyaruguru ejo ku itariki ya cumi na rimwe gashya bibiri na makumyabiri na gatatu nibwo urukiko rwa gisirikare rwa goma rwateraniye isake muri teritora ya mashyisi ho mu birometero makumyabiri na bitanu mu burengerazuba bw'umujyi wa goma nyuma y'aho baturutse urugamba bari bahanganye n'ingabo za wa hafi y'umujyi wa goma urukiko rwa gisirikare rwabahamije ibyaha birimo ubugwari imbere y'umwanzi guca igikuba mu baturage gukomeretsa no gutagaguza amasasu mu guhunga kwabo aba basirikare ngo baciye igikuba muri rubanda rutuye mu gace ka sake maze nabo bahungira igoma na minova mu gihe nyamara saki ikigenzurwa na faradisi aba basirikare n'ababunganira bahakanye ibyaha baregwa bongeraho ko biteguye kujuririra igihano bahawe gusa niba koko ari byo ari itegeko ryaturutse i Kinshasa byanga bikunda bajurira batajurira n'ubundi bazahanishwa gupfa kandi birashoboka ko bashobora kuzamanikwa mu mujyi wa Sake akaba ariho barasirwa abavuga Kijyana na bamwe mu banyamategeko baremeza yuko emuventi urana twirwanaho ariyo makiriro y'abatutsi bo muri repubulika ya demokarasi ya kongo umunyamategeko ariko abengera uhagarariye abanyekongo b'abatutsi bo mu ntara ya kivu y'amajyaruguru aremeza ko umutwe witwaje intwaro wa M23 n'urinda abanyamurenge batwirwaneho ikorera muri kivu y'amajyepfo bishobora kuba amakiriro yabo metre karengera ukunze kugaragaza ko leta ya repubulika ya demokrasi ya kongo yirengagiza ukuri ku by'abarwanyi ba M23 mu butumwa yatambukije kuri twitter kuri uyu wa 11 2023 yatangaje ko abanyekongo bavuga ikinyarwanda bakomeje gukorerwa ihohoterwa bityo ko emuventi rwa ari bo bonyine bashobora kubatabara yagize ati mu gihe cy'ifungwa ry'akarengane ishimutwa iyicwa kwamburwa no kwimwa ubwenegihugu nta burinzi bwa leta twakwanzura ko emuventi rwa natwirwanaho muri make imitwe y'ubwirinzi baba uburyo bwonyine bw'amakiriro asigaye ku bantu bamwe bo mu burasirazuba bwa repubulika ya Demokarasi ya kongo metre kabengera nk'umwe mu majwi y'abanyekongo b'abatutsi yumvikana cyane muri repubulika ya Demokarasi ya congo mu gushingo muri bibiri na makumyabiri na kabiri we hamwe n'abandi bavuga bavuga ari kumvikana bahuye na perezida felix kisekedi ku bibazo abo bahuje ubwoko bahura nabyo uyu munyamategeko washinze umutwe wa, wa politike witwa dynamique pour incongo nouveau yari amaze amezi ane atangaje ko M23 ari umutwe w'abanyekongo bambuwe byose barwanira ku butaka bambuwe bityo ko abasirikare ba leta baturuka kure nka kinshasa badashobora kubatsinda hari tariki ya 16 nyakanga 2022 maze metre kabengera agira ati m 23 yiganjemo abakiri bato bahunze guhera mu mwaka w'98 bamwe na kane n'abandi mu na gatandatu ntibafite icyo bahomba kubera ko batakaje byose iki kukitaho ni ngombwa nta miryango bagira nta butaka na n'ubwenegihugu ntabwo bakwemererwa kuba mu rwanda cyangwa uganda natwe tuvuga tuti oya ni abanyarwanda ariko nabo bavuga bati ubu ni ubutaka bwabo dukomokaho metereka abengera kandi yayongeye gutangaza ko faridese nta makuru ifite kuri emuventuwa wabahanganye mu kiganiro n'abanyamakuru cyabaye ku wa cumi na gatandatu nyakanga bibiri na makumyabiri na kabiri metereka abengera yasobanuye ko emuventuwa igizwe n'abiganjemo abakungiye mu bihugu by'abaturanyi kuva mu myaka y'igihumbi magana cyenda na mirongo inani yagize ati abarwana ni abakiri bato b'abanyekongo mv3i mu zi ko yiganjemo abakiri bato bahunze kongo guhera mu mwaka w'i198 ni abantu badafite icyo bahomba icyo kukitaho ni ingenzi bamwe mu bapolisi b'ikinshasa ntibazi ikirimo kuba ntabwo bafite icyo bahomba kubera ko batakaje byose uyu munyamategeko yamenyesheje abanyekongo ko bagomba gusobanukirwa iby'imirwano emuventuwa irimo n'ingabo za diyarasi yemeza ko ikomeye kubera ko ari iy'abanyekongo ubwabo ati ku ruhande rwa repubulika ya demokarasi ya kongo baravuga ko nta santimetero n'imwe igomba gufatwa n'umwanzi ku ruhande rwa emuventuwa bakavuga ko ari ubutaka bwabo metereka bengera yasobanuye ko abarwanyi ba emuventuwa bafite impamvu yumvikana yo gutsinda ingabo za leta mu rugamba bahanganiyemo mu burasirazuba bw'igihugu yatanze urugero rw'uko umujyi wa bunagana wari umaze gufatwa ndetse no mu bawufashe hakaba hari harimo abawukomokamo bari bamaze igihe kinini mu buhungiro maze abazati ngaho ni munsi ubize muvugishije ukuri ese ari umusore uturutse ikinja sa urwanira i bunagana ari n'uwahunze bunagana akiri muto mu myaka mirongo itatu ishize ninde washyiramo imbaraga nyinshi ninde urwanirira ubutaka bwe metereka abengera abona leta ya diyarasi yohereza abasirikare bakiri bato ngo bajye kurwanya emuventuruwa ariko bagatsindwa kubera ko ibabeshya ko ari umwanzi ukomoka mu mahanga nyamara bo batazi amateka y'abarwanyi bagize uyu mutwe witwaje intwaro emuventuruwa ikomeje gutanga umugabo mbere yo kongera gukubita faridese aho bivugwa ko n'iyi noneho izayigeze igoma mu itangazo M23 yashize hanze yamenyesheje amahanga ku bitero FARDC iri gukora birimo kwica abasivile b'inzirakarengane kubakomeretsa gusenya imitungo yabo no gutuma benshi bahunga ndetse ko bikabanye n'ibiheruka kwemeranwa mu nama iheruka kubera ibujumbura no mu burundi kuwa gatatu yahuje abakuru b'ibihugu bigize umuryango wa M23 ivuga ko no guverinoma ya DRC ikomeje kwifashisha abacancuro bityo ko nayo igiye gutangira kwirwanaho no kurinda abaturage mu duce igenzura no gutabara abari gukorerwa ubwicanyi bazira ubwoko bwabo emu ventura yongeyeho ku guverinoma ya drc yarenze ku ngingo ya mirongo itanu na rimwe y'itegeko nshinga rya drc aho ikomeje gushyigikira imvugo z'urwango gufunga abantu mu buryo bunyuranyije n'amategeko kwica abaturage kurema amacakubiri mu muryango mugari w'abanyekongo no gutegura jenoside ishobora kwibasira abatutsi M23 kandi yashinje guverinoma ya drc kuba inyuma y'amacakubiri ashingiye kumoko mu ntara ya qwamout ubwicanyi mu ntara ya ituri muri kivu y'amajyaruguru no muri kivu y'amajyepfo M23 yongeyeho ko ishigikiye imbaraga n'ubushake no abayobozi b'ibihugu bigize akarere bari kugaragaza mu rwego rwo gushakira uburasirazuba bwa repubulika ya demokirasi ya congo amahoro arambye muri iri tangazo m 23 ivuga ko yizera kandi ko ikomeje gushyira imbere inzira y'ibiganiro n'ubutegetsi bwa drc ndetse ko aribwo buryo bukwiye kandi buboneye bwo gukemura ikibazo bahereye mu mizi atari ko mu gihe leta ya drc ikomeje kwinangira uko izagitera niko tuzajya tugika isomo